Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda umwaka wa 2024 twatwinjiye muri studio za radio umwe nk'uko bisanzwe tumanuka tujya mu karere k'ibiyaga bigari byumvikana tujya mu gihugu cy'u Rwanda ndetse tunamuka tureba mu baturanyi mu burasirazuba bwa Congo uko ibintu bikomeza kugenda birushaho kuba bibi banyarwanda banyarwandakazi kabanje muri studio mu by'ukuri hejuru y'abantu bakomeje kumpamagara baba abantu b'i Kigali baba abantu bo hanze bavuga bati bishobora gute ko François wakoze ikiganiro umunsi umwe mbere y'uko Kagame yirukana aba ofisiye bakomeye cyane harimo bariya ba generali Kazura n'abandi benshi cyane kuko mwabonye ko abofisiye barenga 180 n'abandi basirikare bandi aba ofisiye bakuba barenga 180 bara bose nk'uko mwabibonye mu mafoto aranga iki kiganiro kamwabonye ukuntu bose bari banungunitse bose barimo kureba nk'abikopesha ubona ko situation y'abasize batarimo kubyumva ariko se birimo biraterwa n'iki banyarwanda banyarwanda akazi nakomeje kugenda mbabwira inkwi igihugu cyagize shano kigira abajenerali 50 bangahe babanyabwoba kigira abajenerali 50 bangahe babakawadi ibi ni ibintu tubunya tukinare abantu bajya bavuga ariko François we ntabwo rengera narengera gute kandi nyir'ubwite Paul Kagame abatuge muribuka tukabanyamvumba igabiro akabita ibifobagane niwo munsi nambara wizi uniform nijya kumwana ndarifata kuko abakagombye kuba mu mwanya wo kurengera itegeko nshinga no kurengera ingabo z'igihugu yabatukiye kuri national television banyamvumba abandi bose barabajenera bose kuba barigabiro bose ati muri ibifobagane kuva icyo gihe rero nge nanze gufobagana komanda François nabo ntabwo bizakunda twebwe tuzakuba ibyo gufobagana tubirekere barabagabo muri RDF barabajenerali ba Paul Kagame barabakoneri ba Paul Kagame barabamajoro ba Paul Kagame intambara ntabwo dushobora kubyihanganira umugabo agenda bazamura mu mazina cyokora Kagame arabanza agibwira barabajenerali bose ko ari ibifobagane ibipumbafu ejo bundi yongeyeho ngo ndindagire ibintu igihugu ni ibibazo bikomeye cyane uvuga uti si wa mugani tugira abajenerali ntabo tugira tubaza tureba mu by'ukuri yesu yihagaze gute ese nyakarundi afitemo irihe n'uruhe ruhare akaboko ka nyakarundi niyo birimo kuba gucamo RDF ibice erega byose narababwiye ngo mu minsi ya nyuma ya Hitler niko byamugendekeye ubwo Hitler yari matsinzwe intambara yatangiye kugira urwikekwe ubwo ba Stalin bari bamwukije igitutu bamuvudukana bari hafi kumugira na za Berlin umuntu bita Stalin umuntu bita Hitler yagize gutya abantu bose yari afitiye urwikekwe abajenerali batangiye kumubwira batareka izi ntambara ntabwo ari ngombwa bose yarabishe kandi nako byanagenze ntituza gukurikirana tukamenya tuzuze gusubira inyuma mu biganiro twaganiriye ubwo Paul Kagame yari arimo ashaka gutangiza intambara agaha umukoro bamwe mu majenerali harimo n'uriya Kazura harimo n'uriya Murasira aba bose bakaba babwiye shebuja bati afande mu buryo bwa diplomasi hano hanze iyi ntambara ntituyishoramo ntabwo tuzagira ubuvugizi n'uyu mutwe wa 23 twishyikirije izi mpunzi bariya ba makenga aho bari za Uganda cyangwa babankunda ntabwo bizongera gufata kubera yuko bigaragara ko umuntu bita Faci hari ukuntu arimo kugenda abana n'ibindi bihugu nzo Paul Kagame rero ngo yahise avuga ati aba basirikare ni kenyege ahita avuga ati wowe murasuri kenyege wowe Kazuri kenyege bagomba umuntu rero bita Baraka bari aho bahise avuga ati afanda ahubwo turambuka ryari bikwereka ko ni amakuru twagiye dukurikirana cyane
Mbere yuko kandi dukomeza muri iki kiganiro nyirizina, ngira ngo kuri radio y'ubumwe rwose twifurize Karine Kanimba umukobwa wa Rusesabagina ubukwe bwiza, tumwifurize urugo ruhire. Yaraye yakoze ubukwe akaba yashinze urugo, muramuzi umukobwa wacu Karine Kanimba, impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu. Twafatanyije rwose mu ntambara zari zikomeye, dukora ubuvugizi bwa papa we Paul Rusesabagina. Uyu munsi nkeka ko baraye bagize ibihe byiza, aho rwose ntashidikanya Paul Rusesabagina yashyingiye umukobwa we Karine Kanimba. Nk'abanyarwanda kuri radiyo umwe rwose, reka tugushimire, uri intwari kandi uzakomeza ube intwari kuri radiyo y'ubumwe rwose. Tukwifurije kuzabyara kobwa na hungu, kuko amateka warayanditse, kandi nkeka ko urubyiruko bakagombye kwigiraho, kubera yuko wakoze ibintu bikomeye cyane kandi n'ubu ukibikora, cyane cyane ko ukomeje gukora ubuvugizi bw'abo bose baba barengana, haba mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Hari agaciyemo kugira ngo tumwifurize kugira iminsi myiza, ukwezi kwa buki kwiza rwose, urugo ruhire, muzabyare hungu na kobwa. Murakoze rero, tugarukire mu kiganiro cyacu nyirizina, tureba mu by'ukuri na ubwo bari bamaze gusohora rya tangazo ryirukana bariya abajenerali, ryirukana bariya abasirikare bakomeye, natangiye kubona za mesaje mu ijoro rwose zicicikana, bambwira bati Francois yasohora gute, ati Kagame yatubwiye ko atunzwe n'ibiganiro bya radiyo y'ubumwe n'izindi, tukiba no kwita niyo wagiye kwitahuka wayayikurikiranye, ati bite bya rwose, ati kubera icyo uvuga ibintu bigahita biba. Murabizi neza ko yirukanye bari abantu, naraye nkoze ikiganiro mvuga kuri RDF y'abajenerali b'abanyabwoba b'abakawadi ba jenerali Cyenyege, ba Pano Cyenyege, ba Meja Cyenyege b'abanyabwoba atazi gukadiriya ngo amenye igihe bagomba kurengera itegeko nshinga cyangwa kurengera igisirikare cy'igihugu, kugeza ubwo umwene Rutagambwa igisirikare gifashe akagishyira mu gifunzi cyiwe. Ibyo bikaba byagiye bigaragara ko umuntu bita Nyakarundi ni tace na bamwe mu basirikare bo muri RDF tubashimire bagumya kuduha amakuru, buriya mu bita Nyakarundi no mu ishyamba, Nyakarundi no mu ishyamba nicyo cyari kimutunze. Ni abantu bita ngo abo mu masaro baba batwara ubugambo, nakari muri ibi kugira ngo agire ibikizere bore bazamuka. Uko mubona agenda azamuka ntimugire ngo ni ibindi, Nyakaro niwe ugenda ushyirishamo bagenzi be bakumurebera iwe ku rugamba, niko kazi akora kuva no ku rugamba mu ntambara zo kubohoza igihugu. Uriya Nyakaro ndi buriya ngo ni umuntu ukunda parapara mu misaro z'abakomeye z'abakuru, kugira ngo abone yikundwa akaze ko aba banekera agira gute, nicyo cyamutunze nuko agiye azamuka uburyo bavuga ko nibi n'aba bose ba Kazura mu bibazo bagenda bahura nabyo. Umuntu bita Nyakarundi abifitemo akaboko ko ngo ni umuntu ucabiranya cyane kandi agacabiriza kuva mu ntambara, kuva bakiri mu ishyamba ngo niko yari ameze. Ni ba bantu baba mu by'ukuri muri RDF kugira ngo uzamuke ugomba kuba watanze mugenzi wawe, kugira ngo uzamuke ugomba kuba wagiye kubeshyira mugenzi wawe, kugira ngo uzamuke ugomba kubeshyisha mugenzi wawe. Niyo mpamvu nkunze kuvuga ngo muri RDF kuzamuka mu ipeti ni ibyo bita ngo operation qui mange les autres. Operation qui mange les autres ni ukuvuga ngo hatambuka washoboye guhitana abandi, nuko bimeze mu buhari. Ubu aka kanya rero umuntu bita Nyakarundi kavuga ko ari we mu by'ukuri urimo kugenda ahitana cyangwa se yigiye akoresha gucabiranya no gukoresha kujya mu masaro nyine y'abo bantu babageza amakuru kwa Kagame, byumvikana ubundi bakavuga ko ubu ngubu arimo kugerageza uburyo yakwigizayo umuntu bita Willy Rwagasana, kandi bose bakutoka Bujumbura. Ibi nibyo tubabwira mu by'ukuri, nababwiraga inti mu minsi ya nyuma Hitler yatangiye kwikanga abajenerali bose, ati impamvu ndimo gutsindwa aba bajinga barimo baragira ngo bifatanye n'umwanzi bankorere kudeta. Na Paul Kagame ibintu yakoze
ejo bundi bahamagaye ba reservistes abaturage bose ngo n'imyaka 50 abadogiteri n'abanjeniyeri bose ngo nibaze muri reserve force none yirukanye bariya bantu kandi ugiye kureba neza urasanga yirukanye abantu bize gusa abarimo ni abaciye ubwenge ashaka nka ba Mubarak avuga ati Mubarak uri tayari tugenda tafanda bwo turagenda ryari ko wanindi Mubarak ni umuntu Kagame ashobora guhamagara saa kumi z'ijoro ati ngwino hano bikaza atambaye n'inkweto yiruka mu cyane kubera ko mu by'ukuri RDF irimo irasenyuka niyo mpamvu nababwiraga buri munsi njyewe komanda François Bunu nabibabwiye umunsi Kagame atesha agaciro RDF igabiro mubabyibuka neza hashize imyaka ingahe hafi 2 n'igice nibwo hafi 3 n'igice nibwo yatutse abajenerali bose tukanyamvumba mwigirizo nkana ati iyo harenga iminsi biratarye no kubakangira tuwe nyamvumba mu bagenda yari urimo jenerali muzima bamutunga urutoki ntabo biba benshi mu rwanda rwa mwene rutagambwa umuntu bakavuga ngo nyoko nawe bamwemiriye ukuntu bamusebeje mwarabibonye bakamutuka agira gute ngo cya gisambo ngo bya biki ngo biki n'ibiki n'ibiki mwarabibonye jenerali muzima azura n'ibirokoro aho kuba jenerali nka kazura naba nka komanda François aho mvuga ngo njyewe aho kugira ngo fobagane aho kugira ngo mbindindagire nakwemera nkaba nakwemera aho kwimbwa nabimva kubera ni ba jenerali kenyeji ni buriya navugaga ni ba kano kenyeji ba lefutenanti kano kenyeji ba meja kenyeji ba kapiteni kenyeji bagusezera nk'umuboyi byibuze ugiye muri retirement bakakudemobiliza it's okay ariko kukwirukana uri jenerali imaje si umwe abajenerali bakabirukana nk'ababoyi abo ni nibo birukana bakubise ishoti muribuka ibintu bakoze nyamvumba iriya na nyine mu Mutara igabiro ni nabyo banakoze n'ubundi umuntu bita Tazura Kagame akoresha inama y'igitaraganya ya RDF baratangira bakora inama bakora inama Kazura bamuzana muri vani baba bamurekeye hanze arangije kuvuga ibyo avuga ati muzane wa mujura baramuzana ameze nka mayibobo jenerali birokoroko tumbabwira ngo nta bajenerali dufite tufite bajenerali kawadi bajenerali kenyeri badashobora gukadiriya ubundi twatuzi ko abasirikare bakadiriye ariko naje kubibona burya RDF n'icyuka abajenerali igira ni mafia tu zibera muri operasiyo cy'imanje les autres akaruta kandi karakamira agashoboye kugumira utundi kagize kahigika nuko bimeze ubunyakayundi niba urimo gupushinga byose ashyira ku ruhande kajoriti n'ababigenderamo bose murazi ukuntu ba Jacques Makweli bapfuye mfire yabo muza babigizemo uruhare abanyamvumba bari murabo Kazura nawe ubwo arakurikiye ni benshi cyane basohoye 100 ibi ni byo mwereka ko n'abasirikare tugira mu gihugu nka Burkina Faso byasabwe mu kapiteni Traore Ibrahim Traore kapiteni bashyiraho iherezo karengane ariko mu gihugu gifite ngo ba jenerali nawe ntago babimerite iyo mwumvaga ngo ibi bintu bifite icyerekezo kandi bifite aho bihurira n'intambara yo muri Congo irimo kuranirana uko intambara irimo iranirana mwene Rutagambwa aratangira kugira urwikekwe mu basirikare kandi ubona ko agenda yigize abasirikare bize kandi niba avuga ati ababize on ne sait jamais bashobora kuba bahuye na za ambasade z'abanyamerika se ntabwo tuzi ibyo baba bakora baba bavugana se n'abo hanze hari ibintu byinshi cyane tuba tureba hari ibintu nababwiraga mu by'ukuri niba ari abantu bashoboye gusoma ni Paul Kagame mu psikoloji yiwe ndayifite gutya iyo nzi icyate nshobora kanceceke no kuvuga byinshi cyane n'abajenerali biwe kenyeje zigukadiri bakakwirukana nk'umuboyi nta gihugu kibaho umujenerali bamutumura nk'umuboyi ntaba ari umujenerali umwe abajenerali ntabonye uko banganaga mu mafoto mwabonye mbona ababeretse
Azura ntago arimo kubyumva n'umugore habiko banabisikiye. Nabonye abandi baje, abandi basirikare b'abakolonere n'iki bari na brigade, bose bameze nk'abari mu kiriyo nk'abapfushije. Ibi rero birimo biba mu RDF nibyo byabaye kuri Hitler. Intambara itangiye kumunanira agatangira kwigizayo abajenerali bose kugira ngo asigarane abana yakoropye mu mutwe bazamupfira bazapfana nawe. Paul Kagame nawe rero ubona ko nibyo arimo gukora. Urugamba rurahinanye ariko niba ukuntu bimeze. Abantu rero nongere nshimire abo bantu rwose b'i Kigali, bamwe mu basirikare bakomeye bavuga bati waraye uvuze ibintu muzehe bucya umenya atasinziriye, inama yo kubagaho abarayikoze byihuta. Abantu ngo batumijeho mu nama bazi ko bagiye mu nama, bagezeho basanga bagiye kwirukanwa, bati ahubwo wagira ngo ni wowe umuterereza ibyo gukora. Ibyo byose tuba tubireba, ariko twebwe tuzi ukuntu mafia zikora, tuzi ukuntu za mafia ba Pablo bakoraga, turabizi mu bihe bikomeye, tuzi ukuntu basubiranamo, tuzi ukuntu bahemukirana, tuzi ukuntu bikekana. Ubwo rwikekwe ruba ruhari kanya murabibona. Ako katubona ko ari agatimu karimo kubakwa n'umuntu bita Nyakarundi ugenda wigizayo cyangwa yisasira abakomorede. Ibi byose byo kubwira ngo urutingo rugiye cyaruhinyuza intwari. Nibyo nababwiraga ngo ikibazo cya Kagame na RDF is a matter of time, ni ikibazo cy'igihe. Nibyo tuba tubabwira, ariko abaje Abanyarwanda, abaje izo ntore bavuga ngo Francois ngo ariko ngo urakabya ngo abasirikare bacu n'ab'umwuga ngo rwose ni abajenerali ngo abandi ni abakoroneri ngo abandi ni abamajoro. Yes, ndabyemera. Bamwene Rutagambwa yirukana nk'ababoye jenerali, bamwirukana nk'umuboyi. Umva Paporo bamwirukana neza, jenerali bamwirukana nk'umuboyi. Wabonye ukuntu bareba, bamwareba wabona ukuntu bariya jenerali bameze, bameze nk'abarimo kureba iyo kera twarebaga filime y'igihinde cyangwa y'igishinwa. Ntabyo twumvaga, nabo ntabwo barimo kubyumva ibyababayeho. Niyo ndimo kuvuga ngo nyamanyabona akazi, ibintu birakomeye cyane, kandi turimo turagira ku ntsinzi. Nge kera mu bantu twabanye kuri radiyo ubumwe, mwibuke mu masiroga yanjye nayo nkunda kubabwira, nababwira ngo ibyo twifuza gukora Paul Kagame azabidukorera, kandi intambara tuzayitsinda ku bufindo. Ninde wagiye gutekereza Kagame azatera Kongo? Yasuze sitimye faci murebe wafaca amugejeje. Uyu munsi ni reversible, ntacyo bakora. Kandi intambara Paul Kagame yarangije kuyitsinda, kuko intambara buritegurirwa mu buryo butatu. Kongeraho n'ubwa kane, habanzaho guerre diplomatique, ukabanza ugashaka abantu bayumva neza, ukajya muri guerre médiatique ugasansibiliza abantu, ukajya no muri guerre économique ugashaka amafaranga yo kwirwana, warangiza ukajya mu gisirikare, noneho ukajya gukoresha ibiturika. Ibi byose rero muntu wita faci, abantu twabanye kuri radiyo umwe narababwiye ngo bajugunye ikarita hejuru, faca itafata bwana na seti. That's it. Kagame was done. Ibi nibyo faca yabwiye Kagame ati kuzongera gutera Kongo ni ukwiyahura. Niko yamubwiye Kagame ati njyewe tumufize dogere. Muribuka Kagame ari mu nteko abwira abadepite ngo abana banyu barimo baravuga uti umuti muri Kongo. Izo bana bamaze kugwa muri Kongo, ya kampanye yigeze kuba ya za Skoy yahitanye ibihumbi byinshi. Maze iminsi mbabwira ko ibikoresho byinshi birimo bimanuka, indege nyinshi zirimo zimanuka. Turabona za Skoy zongeye kugaruka, turabona ziriya ndege z'Abafaransa za Kongo yaguze yo 34, izo nazo ziri kuzanje kugera ku butaka bwa Kongo. Hari ibintu byinshi bya imodoka bya Missil Sol Air bya Paul Kagame yari afite, yari yatwaye hariya ngo birinde bikingira ikirere barwaniramo. Fuchi yarangije kubishakira umuti wabyo. Iminsi ibiri ishize mwabonye ko za Skoy na za ndege baguze mu Bufaransa
zirimo zizunguruka za rucuro za masisi ziriba zizungurukamo kandi amakuru dufite zari zirimo zikora ubutasi zireba ahantu amadifensi akomeye ari kizakurikiraho buriya ntabwo tuzi umunsi ako ofansive izaza iri tremesha ba RDF barabizi cyane kubona siko izazungurutse biriya bice byose bari barayavuze ngo uko twaye imodoka bitekura bya misile ngo nta ndege zongera kuduca hejuru reka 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 babiguze mu Bushinwa Kagame yishyuye angahe faci twese turabizi ko yarangije kuzamura bije y'ingabo z'igihugu akayishyira kuri miliyari 16 kashi jya mu Bushinwa akavuga ati biriya bintu sisiteme nta bindi batari babizi ziriya za sikoyi zose zari zagiye gushyirwamo kuba updated uburyo mwabonye ko zinyura muri biriya birere byose za masisi zayo hose amavidewo twayabonye ariko abasirikare baramutse hari abahungu bari hari urucuro bampaga amakuru bati turimo turaganira n'abahungu bafite ubwo batahubwo natwe ntabwo tuzi ko tuzatambukaho ngo tube twigiriye hakurya yibonagana kuko bigiye kuba ati indege zaje zikora karasisi zazungurutse ahantu hose zafashe amapica kandi hagati aho ngaho na za drone y'amadrone CH4 zirimo zirakomezamo ubutasi zikubijemo ubutasi cyane ahubwo nimba bashoboye kunetraliza iriya sisiteme de defense ya Paul Kagame iri hariya ikikubwira ko n'iyi Kigali batari capable yo kuyinetraliza ni ikihe kandi ifashe yaravuze ati ngiye Kagame nzamurasa n'ibirigo kandi ntangira kumurasa zaba ari mu bigurahundi ibi bintu Abanyarwanda kiba Abanyarwanda sinzi ibintu bafite kugeza ubwo biringira Paul Kagame twababwiye imizigo Kongo yagumye yirunda South Africa byo ntitwabivuga turimo turababwira ingabo 50 za FARDC tukavuga ingabo SADC nayo barimo barayizamura izagira hafi mu bihumbi ntavuga umubare katubiceceke Wazalendo nibo burya niyo niyo ntuza noneho irema katarizeri ino ntambara Wazalendo barimo bararangiza amahugurwa akomeye cyane ntawuzi umubare wabo aho hose bari standby yo gutangira offensive igihe icyo ari cyo cyose ariko ndimo ndibaza ni niba FARDC nijya bigashyira indege 10-20 mu kirere bari abahungu ni umutamiro iriya Kigali nimba bashoboye kunetraliza systeme de defense Kagame yajyanye hariya muri za rucuro nuko n'ubundi ni Kigali bashobora kubikora kandi muzasanga ikirwaro igihugu cyacu kidakingiye banyarwanda muzasanga kiriya gihugu Kagame wabeshye ngo kirakingiye ariza biriya sisiteme za izajenike irasa rimwe bikaba birarangiye ibi rero cyane cyane ko muzi ko kongo ishobora kuba ifite na za drone kamikaze amadrone menshi baguze muri Turukiya baguze muri South Africa ibi byose abantu ntabwo kubibona turi kumwe ntabwo kugura intambara mu bantu twabaye mu izi ntambara ni njye muntu wababwiye bwa mbere ko hari imizigo igiye kuza ivuye mu Rusi ivuye he nta byumwe bibye mwabonye kuza byahise biza Kongo irimo iritegura intambara kubaka igisirikare kizatuma nta bihugu mu bihugu 9 bikora muri Kongo nta kizongera kubivugira nicyo gisirikare mu kubaka sino niba kuvuga ngo ni Kigali gusa fatiyo ni vera irengeje uware kuza Abazalendo bakambuka umupaka afeli zaba izindi gusa icyo nzi cyo banyarwanda ntore ntore kazi hari ikibazo gikomeye ntimugatangazwe nuko bombe imwe ebyiri eshatu Kagame azamera nka Idi Amin Idi Amin yagiye hariya atuka Nyerere ngo ye kanyerere rwose ngo nari ku karongo yo kaba gakobwa ngo ngiye ngo nzagenda mufata ibyo mfata ngo nzana ngo tugiye no muri stade ngo namukubita igifunzi kimwe agahita yipfira Nyerere aramwihorera arataka muribuka ko Idi Amin yatatse muri Tanzania ko byamugendekeye bamugarukanye bari hafi kugera iyo za Kampala umuntu bita Idi Amin yafashe akaradiyo ahamagara Maria Mungu wari kamanda yari intuza wiwe nk'uko yari nka yari ubwo chef d'état major wiwe chief of staff wiwe ati Maria Mungu genda rwose we organizing abasirikare ku rugamba ndaje ngiye jinja helikopteri yamutwaye umugabo ntiyongeye kugaruka
n'akandi kamemaro nkurikije afite iperereza azi ibikoresho Kongo yibitseho azi iyo turi kuvuga ngo mu Bufaransa bonyine Kongo yaguze indege 34 z'intambara hari n'ibyo tutazi hari indi koranabuhanga Kongo izi kuri nivo yo kuba yarasa Lino za Kisangani cyangwa Lubumbashi bakaba barasa Kigali kuri sibure runaka Kagame arabizi neza kundusha ibyo rero mbabwira niba akazi twabanye kuri radiyo ubumwe mbabwira ngo tumuhe bikomeye cyane buriya iyo ngumya kuvuga ngo ba jenerali Kenyege bakubonera Kenyege ba majoro Kenyege batazi gukadiriya tuba tubacyahe tubacyahe tuba tubacyahe tubacyaha cyangwa tubagira ngo mwashyize ubwenge ku gihe mugatabara igihugu iki ni kirimo kiraza mu birere rero banyarwanda mbabwirwa benshi kumva bene nayo bagize ibyabo nyine tugira ibigwari byemeje gukorera umuntu aho kugira ngo babe ingabo z'igihugu igihugu kibamo jenerali wirukanwa nk'ababoyi ibi byose byerekana irangira ry'ubutegetsi bwa Paul Kagame na DF yiwe mu izi ntambara binjiyemo cyane cyane ko mubizi ko ubwo Blinken yaza ku Kigali nta kindi cyari kimuzanye uretse gusaba Paul Kagame ati vana ingabo zawe muri Congo yazivanayo imyaka ibiri abana babanda bahaguye ntago baba baraguyeyo aho ikibazo kigeze ntabwo kiba cyarageze hariya nicyo bamusabaga vana ingabo muri Congo bamusaba gufungura process abagina bamusaba gufungura imfungwa za politiki n'abanyamakuru bakamusaba no gufungura urwego rwa politiki akubyeje gufungura urwego rwa politiki yabonye ukuntu yifatiye mu gahanga ingabire ngo nyina n'umujenosideri ngo ntago ashobora kuba perezida ngo kakagore reka ibyo byose twamubwira ngo Paul Kagame iyo ntebe wicayemo Habyarimana yicayemo Kayibanda yicayemo ba Kigeli bayicayemo cyane cyane ko bamwe ubazi uko byagenze keze niba ushaka kongera gukora iyo ku rucunshu nkuko Kanjogera bakuru wawe yabigenjeje ukica umwami Rutarindwa kitwa Umunyiginya cyose mukakimara kandi bo bigaragara ko abanyakibiye mubibasiye ega buriya urupfu rwa Bayingana nimutekereze ko tutazi iyo biva harya Bayingana yari iki ntabwo ari Umunyiginya ababaye mu nkotanyi muze kunyu inbox kumbwira ako nkeka ko ari muhari azakibuye hariya ndakeka nkeka ko ari Umunyiginya icyo yazize turakize nakubwiye ngo abantu muri FPR kuva ku rugamba ni abantu bagumye bibera muri operasiyo Kimanje Resort uzamuka ari ukubanje guhemukira abakumuredi bawe nuko bimeze ariko ibi byose birababaje cyane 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 ko izi ntambara twazivuzeho abantu batangiye kubona ukuri reality y'ibi byose nakomeje kubwira ko nta gisirikare tugira dufite mafia z'umuntu ariko abantu batangiye kubibona nuko bimeze kandi na bado ntakiraba nitegereze gakeya kuko ama offensive yo sinakubwira ngo bizatangira ryari ariko icyo nzi cyo saha n'isaha izo zasikoye mu batangiye kubona zibanyura hejuru zirimo zirakora ubutasi zirafirima zifite amakamera ibyo ari byo byose umunsi bizabera mwatangiye kubona ko axe mweso kicanga muzarendo ya igose zarimo gukontrolamo hariyamo hagati ya kicanga na mweso imisozi yose isa na baragose uduce tumwe turimo tubona RDF 23 barimo kugenda birotiramo ibi byose abana ba rubanda bagiye hariya bizavuga ngo abapfakazi benshi bivuga ngo imfubyi nyinshi bivuga ngo igihugu kizagendesha hagiye nahamye kubivuga ko umwanzi w'abatutsi bo muri Kongo wa mbere ari Paul Kagame na kiriki bakorana bari abagogwe ba za Masisi hagiye ntayo babwiye atangiye kumbwira bati François waratubwiye ariko ntitwumvishije iyo bajya bavuga ngo hano umuntu agenda hano umuntu ngo hano umuntu agenda muhana avayo ibi ni ibibazo bikomeye cyane abanyarwanda twinjiyemo aho dufite umuntu wiyemeje kuba umukozi w'aba imperialist yitwaza amoko kugira ngo ibe pretext yo kuba yakwambuka ibi byose
ikibazo bizatera abanyarwanda ikibazo. Yabona kuvuga ngo umunyarwanda wese azishyura ntorekaze diaspora ibi bintu murimo murabira muracecetse, ikibi kirimo kirimikwa mukireba. Ariko umunsi nyirizina zangaruka ni ziza, buri munyarwanda wese abari bizamugiraho ingaruka. Arabibeshya ngo amworoheza abana babo barigurira amazu za Burayi, za Amerika, za Canada, ariko nabamenyesha aho muzigura harazwi. Uzi imitungo ya Mobutu iri hehe? Irafatiriwe iya Kadafi, amakonti yose barafatiriye. None se abo mu gatsiko aho babishyira ntituhazi? Rega niyo mpamvu ababa muri Canada iyo ugiye kugura inzu ntabwo bakubaza niba nta muntu mwene wanyu ukomeye mu butegetsi. Muzi impamvu wabaza kirya kibazo? Mbese diaspora, muzi impamvu muri Canada iyo ugiye kugura inzu bakubaza nimba nta mufamiliye wawe ufite umwanya ukomeye mu butegetsi mu Rwanda? Iyo close abo ntabwo bayizi. Abo muvuga ngo bagumye biba amafaranga y'igihugu, ariko umunsi muzamutakiriye kuyo ngoma ibyo mwibye bizagarurwa mu gihugu. Ko ari mufite n'amadeni n'imyenda myinshi cyane, hafi biliyoni 500 faranga yose niyo birirwa bajya kwiguriramo amazu bacyomoro muri Amerika ye hose, bari abana bashinjana n'iki n'abagore babo. Ariko imitungo iri turahazi, si nibyo gusa, FBI irabikurikirana, CIA barabikurikirana, muri Canada za GRC GRC bayikurikirana cyane. Ni ibintu tubona ko mu by'ukuri nta hantu bazabihungira ku isi yabaye ntoya. Aya matransaction yose ababaho ababa tuba tuyareba, abantu bayareba bayikurikirana bayikurikirana, kandi umutungo w'igihugu uzasubiraho wari ugeneye kujya. Ni ikibazo cy'igihe, babikoze mu gihe runaka, kandi twakomeje kugenda tubabwira tuti banyarwanda, banyarwanda kazi. Kagame na FPR bafite byinshi byo gutanga, bagatanze inda ya bukuru, nzajya mbisubiramo. Nyuma y'ibi byose, Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose, bari abadepite, bari abasenateri bigize ibiduma, bigize ibiragi, bagahitamo kurya akataribwa, bagahitamo kurira ku muziro. Abaturage nicyo bazabaza, kandi ntabwo ari kera. Basirikare, mwabonye bagenzi banyu, mwabonye bakazura, mwabonye bajenerali bagenzi banyu, mwabonye bakoloneli bagenzi banyu, mwabonye bamajoro bagenzi banyu, bakapiteni kumanuka hasi, ukuntu birukanwa nk'ababoye, mwabibonye. Urumva wese uri iki imbere y'umuntu utangiye kwikanga n'agacurama gatambutse? Kanya nyakundi arimo arasheta bagenzi be, ejo nawe bazaba bamusheta. Niko bimeze muri operasiyo cy'imanje resotre muri FPR. Kakanya kakantu mu kandi kahantu FPR RDF kuzamuka mu mapeti n'agashakiye akazina kitwa ngo operasiyo cy'imanje resotre. Ni ukuvuga ngo ugomba guhitana umukumorede wawe kugira ngo uzamuke. Nuko bimeze muri FPR. Cyavuga abanyarwanda, mugumye mwitekerezeho, iminsi iri imbere, amezi ari imbere make, abiri atatu, ibintu birimo birihuta cyane, ariko twabateguje murabizi, nta kundi bizagenda, kura ni kuripa. Niba mwene Rutagambwa bwakomeje kuvuga ko atazava muri Congo, ubwo usubire bimeze kuvuga ngo kotapine n'uyimanya, kotapine wa musumari uteranye amaguru banyongesha igare by'amusumazi kuko udashobora kuvanamo kuwusindagiramo udakoresheje inyundo cyangwa no kuwuvanamo ni kimwe. Aho rero niko bimeze. Aka kanya two twabwa tubonye abanyabanakazi, menye ko mucye ndamuke kurira ku muzuro. Aba bose bibuke indirimbo tamanye ku mutima, umunsi mwumva mufite imbaraga, umunsi mwumva mubayeho neza, ariko hari igihe buzacyana ayandi. Kandi mujye mwibuka ko intumbi y'intare igutwa n'isazi nzima. Nk'ibisanzwe rumwe kumwe nanjye Francois mutuye mu kurazi ku buyobozi bwa radiyo y'ubumwe, dukomeze dukurikirane uko ibintu bigenda bihinduka. Nkeka ko kuri radiyo y'ubumwe ntacyo twabahishe, nk'uko bisanzwe muba muri kumwe na komanda Francois. Turi ku rugamba, abamo bajya bambwira ngo se ngumva ntabwo bufite, nkababwira ngo umurevolisiyoneri ku rugamba niyaguye ku rugamba niyo honneur y'umurevolisiyoneri. Ikibi ntabwo ari uko wazaba generali wirukanwe nk'umuboyi,
ahubwo wazaba umurevolisiyoneri uzaba ku rugamba ugapfa ugapfira ibyo wemera. Naho bariya bo ni abakawadi, abanyabwoba, bakenyege, birukanwa nk'ababoyi nyuma y'imyaka yose bambaye ibikoroko. Birababaje banyarwanda, mwitekereza ibaye kuri bakazura namwe musigaye bizababaho. Naho ba bandi bo muri za diaspora n'intorekazi, nababwira iki mu minsi iri imbere? Hari ibintu tuzaba tuganira, kandi nkeka ko muzakorwa n'isoni ukubona ko ibyo twabivuga byari ukuri, cyane cyane ko ibyo navuze byose bisohora kandi birimo birigaragaza. Iyi dosiye narayitangiye, tuzanayisoza, kandi ikigaragara cyo ntacyo nababeshyeho. Abona tandeur sari. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.